Hari imiryango ine ku isi ivugwaho ibikomeye mu bwiru. Imiryango itajya ifungurwa ku bantu bose, ahubwo ikaba igenzurwa n'amatsinda yihariye, amasezerano y'ubwiru n'ibanga riremereye risanzwe ritavugwa mu ruhame. Bamwe bavuga ko muri iyo miryango harimo amasezerano yo kubika ibigize amateka y'ibihugu, abandi bagakeka ko ibamo ubumenyi bwa kera bwa gisesenguzi, imbaraga z'ikoranabuhanga ridasanzwe ndetse n'amategeko akaza ayobora abinjiyemo. Iyo miryango ine ikomeje kuba igihishe ibitavugwaho rumwe, bivugwa ko iyoborwa n'abantu batagaragara ku mbuga rusange, abafite amabanga ashaje, imihigo y'umwijima n'ububasha butuma bafata ibyemezo bigahindura isi mu buryo tutapfa kumenya neza. Ninde ugenzura iyi miryango? Ni ubuhe bubasha ifite? Kuki ifungwa ikanagirwa ibanga n'ubwiru ku bantu basanzwe? Ibyo byose biracyari mu mwijima w'amayobera. Kuri iyi si dutuye hari byinshi bihishwe ndetse byahishwe kuva kera n'ikiremwamuntu. Hari ibyo waba wumva cyangwa warigeze kubwirwa, ariko nabwo mu buryo busa n'ubwiru. Ibi ni ibintu usanga akenshi bigirwa ibanga ku mpamvu z'umutekano w'imiryango y'ababikoze, ibihishwemo cyangwa ibyakozwe. Hano hari inzugi cyangwa se imiryango itabarika mu bice bitandukanye by'isi, itarakingurwa mu myaka ibihumbi ishize cyangwa ibinyejana byatambutse. Wakwibaza uti ni ukubera iki? Birasa nkaho muri iki gihe ushobora gufungura umuryango uwo ari wo wose ushaka. Ukuri ni uko hari inzugi zimwe zafunzwe kubw'impamvu zikomeye, kandi kugeza ubu nta muntu n'umwe wamenya ubutunzi n'amayobera bahisha. Ku mwanya wa mbere turahasanga Taj Mahal. Taj Mahal mu Buhinde ni imwe mu nyubako z'igikundiro ku isi. Umwami Shah Jahan yatangiye kubaka iyi nyubako ya Taj Mahal mu mwaka wa 1631 n'ahagana mu kinyejana cya 17 kugira ngo ahe icyubahiro no kwibuka umugore we wa gatatu, uwo yakundaga cyane. Bamaranye imyaka 19 ariko yitabye Imana yibaruka umwana wabo wa 14. Shah Jahan yababajwe cyane no gutakaza urukundo rw'ubuzima bwe, maze ahitamo kumwibuka yubaka imva nziza. Byatwaye inzovu 1000, abagabo 20,000 n'imyaka 20 kugira ngo barangize kubaka uru rwibutso runini cyane. Iki gishushanyo cy'ibwami kirihariye cyane kurusha ibindi byose mu isi. Iminara ine ya Taj Mahal ifite uburebure bwa metero 130 mu buhagarike, ku nkombe ngari nini. Ni inyubako ishobora kugaragara neza, ariko intego nyamukuru yahiri si ukugira ngo igaragare neza. Mu kinyejana cya 17 inyubako nini zubatswe zasenyutse bitewe n'uburemere bwazo. Niyo mpamvu umwubatsi mukuru w'inyubako ya Taj Mahal yashyize iminara kure y'imva. Byongeye kandi yayubatse ku buryo iramutse iguye ibisigazwa by'amabuye bidashobora kugera kuri iyo mva ngo biyangize. Ariko usibye kuba urwibutso rw'urukundo rw'iteka, Taj Mahal nayo ni ahantu h'amayobera cyane kuri iyi si dutuye. Ifite ibyumba byinshi bihishe kandi bifunze, aho nta muntu wemerewe kuhagenda. Mu mafoto amwe ya Taj Mahal yakuwe ku nkombe z'umugezi, agaragaza ibice bibiri byo munsi y'inyubako ndetse n'ibyumba bimwe biri imbere y'ingoro byari bifunze neza. Hari ibitekerezo byinshi bitandukanye byagiye bigaruka ku mpamvu ibyumba by'inyubako byafunzwe mu gihe cya Shah Jahan, kandi byakomeje gufungwa kuva icyo gihe kugeza uyu munsi wa none. Abashakashatsi bamwe bazi neza ko ibyumba bifunze bikozwe mu mabuye adasanzwe y'agaciro yitwa marble, ashobora guhinduka carbonate de calcium mu gihe yaba ahuye na dioxide de carbone cyangwa se gaze carbonique. Kubera iyo mpamvu rero aya mabuye ya marble yatangira gucikamo aramutse ahuye na gaze carbonique. Niyo mpamvu ibi byumba bifunze kandi bikabikwaho amaso ya rubanda atagera. Ibi byumba nabyo ntabwo bifite umwuka mwiza duhumeka wa oxygene. Hejuru y'ibyo, niba gaze carbonique nyinshi yinjira inyuze mu butaka, bishobora gutuma isenyuka ry'iminara ine ikikije Taj Mahal yihuta cyane. Ariko iyo ni imwe gusa mu mpamvu zishobora gukekwa. Ikindi gitekerezo ku kuba ahari ahantu hibanga ni uko Mumtaz Mahal, undi mugore wa Shah Jahan, yashyinguwe muri Taj Mahal. Abashyigikiye iki gitekerezo bazi neza ko umurambo we ukomeje kubikwa munsi y'inyubako y'ibwami. Muri ubwo buryo akaba ameze nk'uko yari ameze igihe yapfaga. Ku mwanya wa kabiri turahasanga icyo bita Sphinx, igishusho kinini cya Giza. Hari impamvu nyinshi zituma ushobora kuba warigeze kumva ibya Sphinx nini ya Giza. Imwe muri zo birashoboka ko ari amayobera y'uru rwibutso runini. Mbere ya byose ariko, ni igishusho kinini cya monolite mu nyubako z'abanyamisiri ba kera. Gifite ubutumburuke bwa metero 66 mu bujya hejuru, ubugari bwa metero 62 n'uburebure bwa metero 240. Dukurikije ibigereranyo bya siyansi, iyi nyubako yubatswe hashize imyaka 2500. Sphinx ubwayo ni ikiremwa ushobora guhura nacyo mu migani ya Misiri n'Ubugereki bya kera. Gifite umutwe w'umugore n'umubiri w'intare ahasigaye hose. Iyo bavuze ko Sphinx ya Giza ari amayobera, ntabwo ari ikigereranyo gusa,
Byibuze iyo tuvuze kuri Sphinx nini ya Giza, byatwaye abakozi basaga 100 imyaka igera kuri 3 kugira ngo barangize kubaka iyi nyubako nini ya Sphinx. Icyakora ibimenyetso bimwe bigaragaza ko urwibutso rwigeze kuba runini kuruta iki gishusho cya Sphinx uko kimeze ubu. Rwabonywe ubwo abacukuzi b'ibya kera bavumbuye amabuye manini hamwe n'ibikoresho byasigaye byatawe hafi y'aho hantu. Igishimishije, abakozi bubatse Sphinx ntabwo bari abacakara kandi bagaburirwaga ibiryo bitandukanye nk'intama n'inyama z'ihene. Ariko ntabwo ari ryo banga nyamukuru ryishe muri iyi Sphinx idasanzwe. Babifashijwemo n'abaseismography, abashakashatsi bavumbuye ibyumba bibiri by'urukiramende ku bujyakuzimu bwa metero 25. Ibi byumba biherereye munsi y'ubutaka iburyo ahagana ku mutwe w'iyi Sphinx. Hari izindi nyandiko zivuga ko ibyo byumba bishobora kuba birimo inzu y'imigani y'amateka ya kera. Iyi sare bizera ko irimo ubumenyi bw'ubuzima ubwabwo mu buryo bw'imizingo y'inyandiko za kera. Abantu bamwe ndetse bemeza ko abanyamisiri ba kera bashoboye kwandika amateka ya Atlantis, umugabane uzwi cyane kandi udasanzwe ariko waje no kuburirwa irengero, bivuga ko warengewe n'inyanja. Kubw'amahirwe izi nyandiko ntizifite gihamya yo kuzishyigikira. Abacukuzi b'ibyataburiwe mu matongo, abitwa archaeologist, bemeza ko ibyumba bishobora kuba bifite ubwinjiriro bubiri, ariko byombi bigakomeza gufungwa no kugirirwa ibanga rikomeye. Kugeza ubu abayobozi babujije abashakashatsi kugerageza kumenya ibanga ry'ibyumba byo munsi y'iki gishusho. Ku mwanya wa gatatu turahasanga urusengero rwa Siripadimani habaswamo. Iki kizina nacyo ubwacyo ntigisanzwe. Uru rusengero ni isaro nyaryo muri leta ya Kerala mu Buhindi, ariko ubwiza bwarwo ntabwo ari impamvu yonyine yatumye inyubako itangaje imaze kumenyekana ku isi yose. Munsi y'uru rusengero hari ububiko butandatu bwitwa A, B, C, D, E na F. Birashoboka ko atari amazina y'umwimerere nk'uko ubyumvise. Inzugi ziganisha ku byumba binini zikozwe mu cyuma. Mu myaka itari mike ishize, ubuyobozi bwahisemo kumenya icyari cyihishe inyuma y'iyi miryango. Byasabye akazi ko ku rwego rwo hejuru kugira ngo bafungure ubu bubiko, ariko byanasabye imbaraga nyinshi kandi zishoboka. Mu mwaka wa 2011, ibyumba 5 muri 6 byagaragaje ubutunzi butabarika ku isi. Imifuka ipakiye amatoni ya zahabu, amabuye y'agaciro n'imitako itagereranywa irimbishijwe na diyama. Agaciro k'ibintu byose byakuwe muri ubu bubiko byagereranyijwe ku ngano ya triliyari imwe y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. None uratekereza iki cyumba cya 6. Iki cyagumye gifunze, ariko ntabwo byatewe no kudashaka kugerageza kugifungura. Ahubwo abantu benshi bizera ko umuvumo n'imyuka itagaragara ari byo birinda umuryango ugana kuri iki cyumba cya 6. Ariko ngo uyu muvumo ushobora gukurwaho mu gihe umutagatifu cyangwa umunyabwenge wahasingiza mu buryo bukwiye. Ariko muri iki gihe nta bantu bashobora gukora ibi. Hari izindi nyandiko zivuga ko mu myaka irenga 100 abateye urusengero benshi bagerageje kwinjira muri iki cyumba kwiba ibintu by'agaciro birimo, ariko ntibageze ku ntego yabo. Ngo inzoka ziteye ubwoba zagaragaye aho hantu, zateye ubwoba agatsiko k'abari bagiye kuhafungura. Gusa nta muntu n'umwe ushobora kwerekana agaciro k'iyi nkuru, niba ariyo koko cyangwa se niba atariyo. Hari kandi amakuru avuga ko umugenzuzi mukuru w'imari ya leta Vinod Rai yabwiye urukiko rw'ikirenga rwa Vote B cyangwa se icyumba cya 6 ko cyamaze gufungurwa, kandi atari rimwe gusa. Yavuze ko kuva mu mwaka wa 1990 abantu binjiye mu cyumba byibuze inshuro 7, kandi ngo nta kintu kibi cyababayeho. Dusoza ku mwanya wa 4 ari nawo wanyuma, turahasanga imva y'umwami wa mbere yubatswe mu Bushinwa rwagati. Yashyinguwe munsi y'umusozi kandi ikikijwe n'ikinyabutabire cya Merikire y'ubumara. Umwami wa mbere w'Ubushinwa Qin Shi Huang amaze imyaka irenga 2000 aryamye nta nkomyi. Umwami wa mbere yari igikomangoma cya leta ya Qin. Igihe se yapfaga yari akiri muto cyane amugira umwami. Niyo mpamvu leta yari iyobowe na minisitiri w'intebe kugeza Qin Shi Huang yujuje imyaka 22. Icyifuzo cye gikomeye kwari ugutsinda ibihugu 6 byose barwanaga n'Ubushinwa bwa kera bwagabanyijwemo ibice. Amaze gusohora imigambi ye, igihugu cyongeye kwihuza ku butegetsi bw'ingoma ya Qin. Umwami yitabye Imana ku ya 10 Nzeri mu mwaka wa 1910 imbere y'ivuka rya Yezu Kristo. Mu 1974 abahinzi benshi ubwo bari barimo gufukura iriba ritari kure ya Zhejiang mu Bushinwa, nibwo bavumburaga ikintu kidasanzwe cyane mu ishusho y'umusirikare munini mu bitwaga abaterakota. Ubu bushakashatsi bwatangije ubucukuzi bwa kera bumaze imyaka irenga 40. Uwo musirikare wa mbere wa terakota yari umwe gusa, ari hagati mu bandi bihumbi byinshi. Igitangaje, buri musirikare yari afite isura y'uwo bazengurutse ndetse n'imyambaro n'imisatsi.
Abahanga bavuga ko hashobora kuba hari abasirikare b'ibibumbano bagera ku 8,000. Kugeza ubu hari hamaze gucukurwa abagera ku 2,000 gusa. Imva yo hagati bivugwa ko ariho yashyinguwe umwami w'abami ntirakorwaho. Igishimishije niba ibanga ry'imva rizamenyekana ku mpamvu z'abayobozi ntibiramenyekana, ahubwo n'ibivugwa biterwa n'abahanga, nk'uko umuhanga mu bucukuzi bw'ibinyabutabire mu matongo Christelami abitangaza ngo ntabwo bafite ikoranabuhanga rikenewe ryo gucukura imva neza. Inyandiko za kera zivuga uburyo umwami wa mbere yaremye umujyi munini wo munsi y'ubutaka, aho igisenge cyasaga n'ikirere cy'ijoro kandi amasaro yari inyenyeri. Simazani, umuhanga mu by'amateka y'ingoma ya Han, yanditse mu gitabo cye cy'amateka akomeye ko mu mva ya Qin Shi Huang hari iminara n'ingoro nyaburanga by'abayobozi babarirwa mu magana. Yongeyeho kandi ko aho hantu huzuye ubutunzi n'ibikoresho bidasanzwe. Inzuzi za Merikire y'amazi yazengurutse imva ya Qin Shi Huang. Uruzi rw'umuhondo na Yangtze ni inzuzi nini z'Ubushinwa. Abashinwa ba kera bari bazi neza ko Merikire yabahaye ubushobozi bwo kudapfa, ariko nyuma y'ibyo bizeraga Merikire yashoboraga kuba nyirabayazana w'urupfu rw'umwami. Umugabo yatinyaga gupfa ku buryo yahoraga afata ibinini bya Merikire. Urebye izi Merikire zihari nizo mpamvu zituma abahanga badashaka gukora ubushakashatsi kuri iyi mva. Ibi bishobora guteza akaga gakomeye haba ku bashakashatsi ndetse no ku bidukikije. Ingero z'ubutaka bwafashwe hafi y'imva bwerekana urugero rwinshi rwa Merikire yanduye. None ni iyihe miryango wahitamo gufungura ahangaha? Andika ku byo wahisemo mu gice cy'ibitekerezo hepfo cyangwa se muri comment. Wibuke gukanda subscribe no gusangiza iyi video ku nshuti zawe zikunda ibijyanye n'amayobera. Hanyuma mukomeze mugire ibihe byiza aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi. Njye ndi mugira banga ati aha ni ku Mayobera TV. Ndabashimiye.